banza ujye muri Yesu umenye ko nupfa ubuzima bwiza buri imbere kuruta buri hano. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, nurangiza ubeho nk'umuntu uzapfa. Ikibazo dufite muri iyi si ni abantu babaho bibwira yuko bafite iminsi yose batazapfa, agahemuka uko ashatse, akiba uko ashatse, agasinda uko ashatse, akabeshya uko ashatse, atibuka yuko ushobora no kuza utamutegura. Niyo mpamvu hano batubwira, ngiye ku isomo rya kabiri, ngo hahirwa abapfapfirira mu mwami, ngo n'umwuka aravuga ngo ye icya mbere ngo waruhutse imihati yabo. Ureka amabwire wasa rwose imihati yose, imiruho n'imihati byo kurwara, ntazongera kurwara n'indwara yamwishe yapfanye na we. Ndavuga yari iri mu mubiri we, imihati yo kurwara ntazongera kuyumva, imihati yo kubyuka ajya ku kazi ntazongera kuyumva, imiruho yego n'umunezero wo kubona abantu bawe bariho bafasha ubwo nyine ubuwubuze, ariko n'imiruho yabyo. Bibiliya iravuga ngo icyo gihe turuhuka imihati yose harimo n'uburwayi. Hari igihe umuntu arwara, uriya mwana yabivuze, hari igihe umuntu arwara waza wamureba ukamwifuriza gupfa, hari igihe umuntu arwara akaribwa ukavuga ngo iyo mba ni Imana mfite ubushobozi bwo kwihutisha urupfu. Kubwira ati ubu ngubu ni wowe utahiwe, wite
ubishyire ku murongo ariko ni umuturanyi mubi nuko rumeze ruratungurana ubundi iyo ruba rugira gahunda warubwira ngo ujye uhera mu bashaje cyane batagishoboye ubuzima hanyuma abagifite imbaraga ubaturikiye rugakorera muri orudire koronolojike ariko siko rukora iyo ruba umuturanyi mwiza twarubwira ngo rukorere muri orudire morale rujye ruhera ku babi hanyuma ruzarangirize ku beza nibura rudukiza ababi baduteza ibibazo hanyuma beza tubasigarane ariko nabyo siko rukora uyu munsi rufata umubi rukamujyana ejo rugafata umwiza rukamujyana kuko niko rukora ni umuturanyi kandi ni umuturanyi perimana ubwo rufite rezidansi ihoraho nta nubwo rwimuka ibyo rero nagira ngo tujye tubyakira kuko na bibiliya bitubwira ngo iyo tugiye mu kiriyo nk'uku nguku tuba tugiye mu ishuri tukibutswa yuko irari ryo herezo ry'abantu bose amagambo ngiye kwigisha aho si ayo ngayo gusa ndagira ngo nongere mbwire madamu Rwaka n'abana n'umuryango ngo mukomere umutima mu Mana mu Mana niho honyine ushobora gukomerera umutima ahandi hose ntabwo bikunda hanyuma n'abandi babaherekeje ariko mbonereho nanjye nshimire ngira ngo esperance yabivuze nanjye nshimire aho mu itorero shingiro rya Ruturusu n'abandi bakristo babo bagiye baba hafi kuko twebwe nk'abapastori tuba turagiye abantu benshi hari igihe tutaboneka hari n'igihe tutabimenya kubera ko abandi baba bagiyeyo rimwe na rimwe barakubwira nubwo ni pastori mukuru wa paruwasi ariko ngiye wigira n'imirimo myinshi ku buryo hariho nubwo ntabimenya hari nubwo bidakunda ko mpaba rimwe naho ku munsi nk'uyu ngo mpabe ubwo rero abahabaye mwarakoze cyane kandi n'abataratubonye wenda uburyo itorero ryari rihari kuko abandi bakristo bahari ubwo itorero riba rihari kuko ntabwo itorero ari pastori pastori ni mukeya cyane ku buryo ntabwo yakwita ku bakristo bose ngo bikunde ubwo rero iyo abahabaye mwarakoze bagoreti n'abandi mwese imana izabibahera umugisha kandi muzakomeze mutyo kuko tuzakomeza gukenerana ndagira ngo mu magambo magufiya kuko amasaha nk'uko bakomeje kubivuga muzongere kuyabeshyera ntabwo amasaha ari umwanzi w'ibyiza amasaha nizo limite dukoreramo ibyiza ubwo rero hano ho ntibinabarambire kubera yuko twebwe umunsi nk'uyu ubundi tuwuha umuryango kuko niwe ukeneye kururuka umutima niwe ukeneye gusuka amarira n'agahinda kabo bakavuga uko babyumva ntabwo twebwe ntiturambirwe oya hanyuma ubwo iminota isigaye nanjye ndakoreshaho mikeya hanyuma dukora umuhango wo gusezera ariko hano tugira n'umuco ubwo ndagumaho mubyiteguye ndabiza abantu bamwe wenda basezeye mu rugo ariko abatasezeye turabibemerera bagasezerera hano hanyuma ikindi dutura ituro kandi ituro dutura kuri uyu munsi turi mu muryango ntabwo rijya mu rusengero ubwo rero n'usanzwe yaratwerereye riba ari ituro n'ubundi abantu batura baje mu rusengero ariko nanone uba wongeye ugafasha umuryango kuko ryose uko ringana turi umuryango kugira ngo murabona ibi byose tuba turimo gukora bibasaba amafaranga cyonyine no kujya rusohora ubwaho hasaba amafaranga ibindi byose dukora byose ubwo rero iryo turo tuza gutura nindangiza kwigisha ndasengera umuryango nanasawe n'umugisha kuvuga ngo turashoje hanyuma hakurikireho gutura dusezera kugira ngo gahunda zindi zitaza gukererwa kandi mwihangane ntabwo dutinda ndagira ngo dufatanye ijambo rigufiya riba mu gitabo cy'ibyahishuwe rivuga ngo igice cya 14 umurongo wa 13 riravuga ngo numva ijwi rivugira mu ijuru rimbwira rita ndeka uti uhereye none hahirwa abapfa bapfira mu mwami wacu umwuka nawe aravuga ati ngo baruhuke imihati yabo kuko imirimo yabo ijyanye nabo ibakurikiye aya magambo niyo ngira ngo tuganireho somo rya mbere ngira ngo tuvane muri aya magambo ni uko dutekereza urupfu siko imana idutekereza biratangaje cyane yuko abakunda gusoma bibiliya nimureba ahantu hose imana ivuga urupfu nubwo ivuga yuko rwatsinzwe ruzanatsindwa ruzanakurwaho
ugatabwa mu nyanja yakumuriro ariko hano iratubwira ngo kuba upfa wahirwa bapfa bapfira mu mwami. Iryo ni ryo somo rya mbere, ntabwo ari abapfa bose, oya, ni abapfa bari mu mwami. Nkunda kubisaba abantu b'imbabazi nk'umupastori mu izina rya pastori bariho n'abazaza ndetse n'abambanjirije, yuko hari ikintu tutababwiye neza. Burya umunezero w'umuntu ntabwo ari ukuba mu idini, n'umugisha w'umuntu ntabwo ari ukugira idini. Umugisha w'umuntu ni ukuba muri Yesu. Ikibazo rero dufite, dufite abakristo benshi mu madini yose bari mu idini ariko batari muri Yesu. Kandi Bibiliya ikavuga ngo abahirwa ntabwo ari abari mu idini, hahirwa bapfa bapfira mu mwami wacu. Kubera impamvu ebyiri zikurikira, impamvu ya mbere ni uko muri Yesu niho tuvira mu byaha, kuko buryo urupfu n'ibyaha biragendana. Ndetse muzitegereze, umuntu ugenda mu byaha n'ubundi abagenda mu buzima buhora mu rupfu. Reka mbahe urugero rutoya, wenda rugaragara ngo urwenya ariko n'urwenya ruri mu kuri. Iyo umuntu yanyoye inzoga agasinda, iyo abyutse mu gitondo ntabwo avuga ngo naraye nyoye inzoga ndasinda none ndumva meze neza, arakubwiye ngo naraye nyoye inzoga ziranyica. Buriya ni umusogongero w'urupfu, kuko burya ibyaha bigusogongeza urupfu. Umuntu usambana, iyo agiye gusambana, iyo ari umuntu witonda wigengesera, aha hakurya y'uyu muhanda hari aho twita muri koridoro hari indaya nyinshi, arabanza agaca hano muri butike akagura kapote kuko avuga ngo ibi ngiye gukora biri mu rupfu. Burya ibyaha n'urupfu biratura, byanaziye rimwe. Umuntu amaze gukora icyaha nibwo Imana yamubwiye ngo noneho gupfa kuzapfa. Niyo mpamvu Bibiliya itubwira ngo hahirwa abapfa bapfiriye mu mwami, kuko muri Kristo niho tubonera igisubizo cy'ibyaha. Umuntu utari muri Yesu ashobora kuba ari mu idini ariko ntabwo aba yaravuye mu byaha. Icya kabiri, nabwiye ko mbigisha nihuta, icya kabiri gituma hahirwa abapfa bapfiriye mu mwami ni uko uyu mwami we yanesheje urupfu. Yarapfuye, umunsi wa gatatu arazuka, aca inzira y'abazamukurikira bose. Aravuga ngo abazanyura muri iyi nzira bo bazazuka. Niyo mpamvu Bibiliya itubwira ngo hahirwa abapfa bapfiriye mu mwami. Yewe, nkunda gutega amatwi iyo abantu barimo gutanga ubuhamya bw'abantu babo. Ntabwo ndi mu ruhande rw'Imana ngo menye uko izaca imanza, ariko iteka ryose tegereza ko nza kumva abantu bavuga ngo uyu muntu wacu yari umuntu mwiza, yari umuntu ugirira neza abantu, ariko yaranafite n'Imana mu buzima bwe. Kuko icyo ngicyo, iyo niyo tike yonyine yo kunesha urupfu. Abakiriho ndetse tukiri bazima, ndabwira twebwe turimo hano, ikintu cya mbere kizaguha ibyiringiro bituma n'urupfu rutagutera ubwoba, njye njya mbibwira abantu nkawe, njyewe urupfu natangiye kurubona ndi umwana, ruragusuhuza. Kongera, umuntu wavukiye mu Rwanda agakurira mu Rwanda akaba asaziye mu Rwanda, urupfu twagiye duhura narwo kenshi mu nzira. Ubwa mbere nabonye impiri irimo imisumari nari mfite imyaka itatu, hanyuma mu yindi myaka yose nabayeho kugeza 94 nagiye mpura na rupfu hafi rwose, hafi ngeze aho ndarugana nari kurabize urupfu. Reka dukorane isezerano, uzongera kuntera ubwoba, n'ubundi ndabizi hari umunsi uzazuje kuntwara. Inshuro zose wagiye uza ukankanga ntuntware, ukaza ukankanga ntuntware, hari umunsi ndabizi uzazuje kuntwara. Reka tubyumvikane, uzongera kuntera ubwoba, ngiye kugutegereza utangire ubwoba. Buriya reka mbabwire ukuntu umuntu abaho ategereje urupfu kandi adafite ubwoba bwa, banza ujye muri Yesu umenye ko nupfa ubuzima bwiza buri imbere kuruta uburi hano. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, nurangiza ubeho nk'umuntu uzapfa. Ikibazo dufite muri iyi si ni abantu babaho bibwira yuko bafite iminsi yose batazapfa, agahemuka uko ashatse, akiba uko ashatse, agasinda uko ashatse, akabeshya uko ashatse, atibuka yuko rushobora no kuza rutamuteguje.
niyo mpamvu hano batubwira ngiye ku isomo rya kabiri ngo hahirwa abapfapfirira mu mwami ngo n'umwuka aravuga ngo ye icya mbere ngo waruhutse imihati yawe ureka amabwire wasa rwose imihati yose imiruho n'imihati byo kurwara ntazongera kurwara n'indwara yamwishe yapfanye nawe ndavuga yari iri mu mubiri we imihati yo kurwara ntazongera kuyumva imihati yo kubyuka ajya ku kazi ntazongera kuyumva imiruho yego n'umunezero wo kubona abantu bawe bariho bafasha ubwo nyine ubuwubuze ariko n'imiruho yabyo bibiliya iravuga ngo icyo gihe turuhuka imihati yose harimo n'uburwayi hari igihe umuntu arwara uriya mwana yabivuze hari igihe umuntu arwara waza wamureba ukamwifuriza gupfa hari igihe umuntu arwara akaribwa ukavuga ngo iyo mba n'imana ifite ubushobozi bwo kwihutisha urupfu narubwira rukamujyana yongere kumara irindi joro aribwa kuko nabonye aribwa icyo ni ikimana itubwira ngo urupfu ruza ngo turuhuke imihati y'ibintu bimwe ariko tekereza umuntu urwaye kansa nta na shansi afite yo gupfa ukaba uzi ngo yaje kandi nta rupfu ruhari rimwe na rimwe ikimana ivuga ngo baba baruhutse imihati yabo reka nagirize ku cya nyuma ngo n'imirimo yabo ikagenda ibaherekeje aha niho hakomeye cyane naho njya nkunda gutega amatwi abantu iyo bavuga hano nkunda kumva abana iyo bavuga ababyeyi babo bavugishije ukuri hari ababyeyi abapasitori bagenzi banjye bo barabizi ndamitanga urugero ko nta ngero ziba zarabereye hano mujye mwitondera imirimo musiga inyuma yanyu kuko muri imirimo yanyu igenda ibakurikiye ubwo rugero nkunda kurutanga kuko mu ngero zose nta ngano zashokinze cyane mbese zanzunguje nahagaze hariya inyuma ntegereje yuko bazana umuntu ngo dusengere umuryango abandi bantu burya n'abaguherekeza bose ntukagira ngo baba bagukundaga abantu bari bicaye hariya inyuma y'urusengero kuri kariya gasima batazi ko mbumva baravuga ngo mbu ni kanaka wapfuye koko ngo kanaka buriya yapfuye sinzi icyo yari yarabakoreye sinzi ubuhemu yari yarabakoreye waha ngo ngewe ndabyemera musezeyeho mbonye ari uri muri serikeri ndabona uyu muntu agomba kuba afite abantu yahemukiye ku buryo no gupfa kwe batizera batari shuwa ko yapfuye koko imirimo yacu izidukurikiye umwana yigeze guhagarara ahangaha ahagaze kuri serikeri ya iruhande aravuga ngo papa aragiye ngo ariko agiye hari ibyo tutakemuye ndavuga ngo uyu nguyu inyuma ye asize imirimo itameze neza niyo mpamvu rero bibiri tubwira ngo umunsi nguyu ni ishuri njyewe njya mwigira bigahindura n'ubuzima bwanjye n'ibintu bimwe na bimwe nawe uze mbibwira aho twari hamwe mu kiriyo ejo bundi nigeze kujya mu kiriyo cy'umuntu hano muri kigali yari umubyeyi wareze abana benshi batarara noneho umwana umwe arahaguruka aravuga ati uyu papa nawe wamwitaga dade ati dade uyu nguyu ati ntabwo ari we wambyaye ariko yarandeze atanyishyurira amashuri ati nkorera n'ibindi byose aranshyingira ati ariko icyo mukundi namukundira ati nubwo yari amaze kunshyingira ati yahoraga mpamagara buri munsi akambaza uko meze hanyuma nibuka ko nanjye hari abana benshi nareze gutyo ariko abo nashyingiye harimo abandi harimo n'abandi hanyuma mfata umwe muri bo numvaga rwose we nararangije umurimo wanjye wo kumushyingira kuko yari umukozi wanjye ajya numva avuga ibifaransa byinshi yigisha abana agira gute cyenda mu nzira gushaka kuko numva uvuga ibifaransa byinshi warize nageze mu wa kane atimbura amafaranga hanyuma nza hano mu mujyi gushakisha akazi ngo nimara kwizigama nzisubize mu ishuri numva umwana ndamukunze ndabona noneho witegure mu kwezi kwa cyenda ngewe nzagusubiza mu ishuri urihire ndamurihirira ariga arangiza sogonderi arangiza univerisite turanamushyingira
harubwo numva ngiye umurimo wanjye nawurangije ariko nagiye mu kiriyo nk'icyo numva uwo mubyeyi wibukaga n'abana atabyaye akabahamagara akababaza uko bameze ndabona kureka nanjye fata uyu muco uyu muntu mwigiyeho isomo rikomeye cyane aba bana baramwibuka kuko bibukaga ko hari icyo yababibyemo hari imirimo myiza igiye imukurikiye none bagenzi bagiye duteranira gerageza wikanda kandi we kwibera we kwivuga neza imirimo yazi gukurikiye yazise kuko uzayisiga hari imirimo izakuza inyuma uru rugero nkunda kurutanga iteka ryose kuko ni imfashanyigisho tugira abanyeshuri umwarimu yaduhaye umukoro twari muri masters twigaga ibintu by'ubuyobozi n'uwo mwitozo wa mu bitabo byinshi bawita Tombstone aratubwira ati n'uwo umuyobozi ujye utekereza ko aho uzanyura hose uzajya ugenda uhasiga ibimenyetso noneho utekereze wapfuye baguherekeje ufata abantu bane bagukoreho disikuru mwabonye ko wabigenjeje hano disikuru y'umugore wawe umwe mu bana bawe w'umunyakuru utazakubera umwe mu bakorege mwakoranye akazi n'umwe mu baturanyi bazakuvuga uko wari uri ko wandike disikuru zabo wifuza ko bazavuga wapfuye nurangiza wandike porogaramu y'ubuzima bwawe ku buryo uzabaho wapfa ba bandi bavuga ibyo bavuga bikaba ari ukuri n'imana yashyiraho ubuhamya niba hari umwitozo wanyeganyije ubuzima bwanjye n'uburimo namwe ndashaka kubaho umunsi wagiye bazasigara bavuga muke umugore wawe akuvuze atakubera cyangwa umugabo wawe akakuvuga adashyizemo ikinyabupfura yakuvuga ngo iki abana bawe we muntu wicaye hano bakuvuze batakubiye bakuvuga ngo iki abaturanyi bawe bakuvuze badashyizemo ikinyabupfura bakuvuga ngo iki abo mukorana mu kazi bakuvuze batakubera bakuvuga ngo iki ni iyihe mirimo izaze gukurikira iyo narabyanditse ndangije nongeraho n'uwa gatanu bari baduhaye banishyiraho n'imana noneho mwarimu azajya ibipapuro arambwira ati ariko kuki wongeyemo n'icyo ntakubaje ndamubwira numva icyo umugore wanjye azamvugaho icyo abana banjye bazamvugaho icyo abaturanyi bazamvugaho icyo abo twakoranye bazamvugaho ntacyo bizahindura kuko ijambo rya nyuma rizaba rifitwe n'imana ikizamvugaho nicyo kizabanziriza ibintu shyiraho namwe batanu nurangiza uhindura ubuzima bwawe ku buryo niba kuvuga bazakuvuga neza n'imana wahita unguka imbere ikakuvuga neza imana ibahe umugisha tugiye gusenga imana ariko igihe dusenga buri muntu wese uyu munsi umubere umunsi uhindura ubuzima uyu munsi wibaze ngo ngewe imana impamagaye uyu munsi kuko niba ishaka ntiguhamagara uzitaho hari abantu bumva banakomeye cyane bene natwe dufite ibipapuro byinshi biriya bipapuro ngo ufite PhD urupfu ufite PhD rumutwara mutazi gusoma ntawe rutinya umuntu umwe yararirimbye ngo akabwana k'iminsi ntamuhana karenga ngo naho batinya ko karahaye reka mbwire buri muntu wese uri hano ngo umunsi imana yaguhamagaye ubikunda utabikunda uzitaho kandi ushatse wakwita kuri uwo nguwo uguhamagara ukitaba niyo abandi baguhamagara ntibitabe icya kabiri ushaka utabishaka niguhamagara ukagenda hari imirimo uzasiga inyuma yawe iyo twese turayisiga ari uwiza ari utariza ari ukiza ari ukennye ari ukomeye ari uworoheje twese hari ibyo dusiga inyuma yacu reka tuzagende neza kuko uyu munsi twicaye tugomba bavuga mugenzi wacu neza senga imana buri wese yisenge abwira imana ngo mana nuhamagara amazina y'abera iryanjye ntirizaburemo kandi umunsi wampamagaye
umfashe sinzasiga umwotsi w'umukara inyuma yanjye ahubwo nzasiga impumuro nziza Mana wa umugisha turagushimye tekereza ngo bizatuma yibuka yuko ari iherezo ry'abantu bose uyu munsi duherekeje mwene data Rwasa ejo nanjye bazamperekeza cyangwa undi utwigishe umunsi nguyu nguyu kugira ngo dutunge imitima ifite ubwenge reka buri muntu wese wicaye ahangaha wumvise ubu butumwa wumvise ubuhamya twagiye twumva bimutere umwete bimutere ishyaka ryo gukora neza no kubaho neza no kubana neza n'abandi ariko kuruta ibindi byose no gushaka mu maso hawe kugira ngo umunsi uzaduhamagara tuzakorwe n'isoni kandi turasenga ukuboko kwawe kwiza kubane na buri muntu wese uri hano kugira ngo uyu munsi uhindure ubuzima bwe mu izina rya Mwami wacu Yesu Kristo kansabe noneho umuryango uhaguruke tukaba ariho dusabira umugisha tubasabira imbaraga umuryango erecte wa Jerome umugore we abana be abavandimwe be bari bose bagiye batunyura imbere n'abandi bose batahagurutse bidataje hanyuma tubanze dusengere umuryango nikurangiza ndasaba baze kuvanaho izi ndabyo bazishyire ku ruhande hanyuma bashake ibiseke bibiri kubera ko abantu bamwe baba bari buze gusohoka wenda badakomeye ufite imodoka ntaze gusiga undi mugenzi we nawe ushaka kujya rusohoka musigasirane hanyuma abafite amamodoka kubera ko hano ni mu muhanda mu mahoronerezo y'imihanda imodoka zimwe zishobora gusohokera ariko n'izindi zishobora gusohokera hariya hepfo zigakata ibumoso zigahita zifata muri kaburimbo kuko bituma mwihuta rero dufatanye dusengere umuryango turagushimye nta mana yacu kugira ngo tutazibwira yuko wirengagiza agahinda kacu nawe waremeye umunsi umwe urareka umwana wawe w'ikinege arapfa isi yose icura umwijima ndetse ihinda umushyitsi abantu bose bikubita ku gituza kuko bari bagize gutungurwa ibyo ari by'abana mana ushobora gufatanya n'abapfushije bose kuko nawe wigeze gupfusha uzi uko agahinda kamera ndasengera umuryango ndasengera esperance ndasengera abana n'umuryango wose wa Rwasa urambure cya kiganza mwami wacu Yesu Kristo washyize ku musaraba wishyizeho intimba zacu n'imibabaro yacu yose abo ari we guhanagura amarira yabo twebwe niyo twagenda dushobora kugera ku mutima ntabwo dushobora kwibuka ibyifuzo ntabwo dushobora kwibuka inzozi umuntu yaba adafite ntabwo dushobora kumenya icyo umwana yatekerezaga yarategereje kuri se cyangwa umugore yategereje ku mugabo ariko wowe urabizi kuko igihe babitekerezaga baba kubireba reka inzozi zose bari bafite nk'umuryango uzazisohoresha imbaraga zawe waravuze ngo uzaba se w'impfubyi ngo uzaba umurengezi w'umupfakazi usibye aba bana ibyiringiro byabo ntabwo bigiye muri iyi serikari hamwe n'umubyeyi wabo ibyiringiro byabo inzozi zabo z'ejo hazaza zigume mu mitima yabo kuko uzazisohoza nk'uko bari bazifite gihari ukuri imana ishobora byose ibyo turahabwa aho kubihamya bamwe twakoze turi impfubyi kandi twabaye abato nabo rero ngo baremo umutima ubakomeze ntibibwire ko hari icyo bazaba kubera ko se yagiye wenda ibibazo bizabaho ariko wowe uzaba uri hamwe nabo ubakomeze umutima ubashoboze ubihanganishe amarira yabo uyarire kandi ubakomeze rwose ntibaheranwe n'agahinda ndasengera umuryango wose ngo ikiganza cyawe kiramburirwe kubakomeza ikiganza cyawe kiramburirwe kubihanganisha kandi mu izina rya Mwami wacu Yesu Kristo umuntu wese waherekeje natwe twese turi hano n'umuryango n'ab'umuryango bose barimo kongeye kuvuga ngo umugisha wawe ubane nawe umugisha w'ubuzima buzima nubwo turi ku munsi w'urupfu umugisha w'imibereho myiza ibyo wakoze byose bikabatunganira umugisha w'imibanire myiza ari hagati yabo n'ababo ari hagati yabo n'abaturanyi ndetse nawe uwo mugisha ubane natwe twese kandi ubane natwe iminsi yose nongeye kuvuga ngo umugisha w'imana data n'umwana n'umwuka wera ubane namwe mwese n'abanyu bose ibihe byose ahantu hose mu izina rya Mwami wacu Yesu Kristo amen reka rero dusabe badufashe bakuru b'izi ndabyo bakira no ku ruhande ntimuturuke hano na hariya ngo muhurire hagati mureke duhere
ruhande rw'ibumoso hano baza basezera basohoka gutya hanyuma hakurikireho iyiranje kugeza igihe nabariya baza kurangiza nta mubyiga nubahe murakoze nizere ko mubyumvise kandi biraho byiza ni mubyumvise Nasabye uruhande nzi ko ifungukira ariko irafungukira hariya reka duhera hamwe